Ubutumwa bwiza ko bwanditswe na Luka. Reka tujye mu bice 7 turasoma no murongo wa 12. Ibice 7 murongo wa 12. Dusome. Bukeye ajya mu mudugudu witwa Nayini. Abigishwa be n'abantu benshi bajyana nawe. Ageze hafi y'irembo ry'umudugudu ahura n'abikoreye ikiriba. Murabyumva? Ikiriba n'uwari wapfuye. Yari umwana w'ikinege. Yo. Kandi nyina yari umupfakazi. Baba. Yari umwana w'ikinege na nyina akaba ari umupfakazi. Yo, mbega bisi. Dukomeze ntacyo. Abantu benshi bo muri uwo mudugudu bari bamuherekeje disi. Umwami Yesu amubonye amugirira imbabazi. Nabukote cyo modera Yesu rero none. Ariko haleluya! Aramubwira ati wihira. Yo, nishaka garukira hagaho. Haleluya! Oya nakomeza. Ati wirira disi. Yegera ikiriba agikoraho. Abakikoreye barahagarara. Ati muhungu ndagutegetse byuka. Uwari wapfuye arabadaduka atangira kuvuga. Yesu amusubiza nyina. Oh haleluya! Bega Yesu we! Ndakuvuga imbaraga za Yesu. Oh haleluya! Imbaraga za Yesu dukora imirimo n'ibitangaza. Imbaraga za Yesu nizo zatumye tuva mu bubata bwa Satani bagatwinjira mu bugingo bw'Uwiteka. Mumbe Yesu rero n'icyubahiro wa. Haleluya! Yesu bari uriya muda cyangwa se uriya mubyeyi urasi ikibazo yarafite kandi gikomeye wa. Yarafite ikibazo kandi gikomeye. Ariko kuko yiringiye Uwiteka amuberaho umwirigizi koko. Haleluya. Maze ngo agira ikibazo. Umwana we birashoboka yararwaye. Amaze kurwara agera kure.
ageze kure kandi uramunyina ngo ari umupfakazi maze ngo abantu iyo babonye umuntu ageze kure nguko ibibazo byamuteye ariko rero mukomere kuri Yesu Kristo we mukomere kuri Yesu ibibazo byamuteye abandi batajya gatuka hirya apfumu bakaza bati nyabuneka tugize tukagera gutya ibintu byatungana abandi bakaba hirya no hino urabona ko ari umupfakazi rero n'abagabo bakaza bati nyabuneka reka tubirebe uko twabigeza ariko ibintu byagera gutya ariko kuko ari igihe Uwiteka akajya abwira ati jyewe ni umwana wa Yesu. Haleluya. Ati ibyo ngibyo ntabwo byashoboka, ibyo ntabwo nabikora, ntabwo najya mu bapfumu, namaze kumenya ko Yesu ari intwari kandi undi kirazihiga intwari mu ntambara. Haleluya. Ati ibyo ntabwo byashoboka, bakaza kumushaka kumujyana kabira ati reka da jyewe nakiriye agakiza, nakiriye Yesu nabashije kumumenya, ntabwo nta kimwe cyandangaza, icyo nshaka gusa kandi niringiye nuko mufite amasezerano y'Uwiteka. Haleluya.